Light, mubabwire ngo kuraje. Reka rero twakire umuntu uhagarariye bano bana mwabonaga hano barimo kubyina, tugire utuntu tubazaho duke cyane. Turakwakiriye. Reka wibwire abantu. Yego, nitwa Alex Rugamba. Nkaba mpagarariye itsinda Shining Light Family. Tukaba dukora umurimo w'Imana. Mukora umurimo w'Imana. Bariya bana nawe nyine barimo kubyina hano barabizi cyane, batangiye ryari? Tumaze umwaka umwe. Umwaka umwe. Yego. Ni bangahe? Turi timu y'abana 12. Abantu 12. Yego. Ubu se muri iki gihe cya COVID, ko nta hantu bashobora kuba babyina mu nsengero, umurimo w'Imana muwukorera hehe? Urabizi ko iterambere ryaje. Dukoresha social media, amakamera, tugahuza, hanyuma tugakora. Social media zanyu ni izihe? Dukoresha Instagram, Facebook na YouTube. Aya mazina, ku buryo abantu bashatse kureba ibyo bikorwa byanyu? Ni Shining Light Family, ukadushyigikira mu murimo w'Imana. Ni wowe bakuriye? Yego. Kubera iki wahisemo kuvuga ngo reka dukore umurimo wo kubyina? Kuki utavuze uti reka turebe undi murimo dukora, ugahitamo ukavuga uti reka ndebe abana, mbahagarare, mbatoze, tujye tubyina? Nanjye ndi urubyiruko. Rero mu mutima wanjye hajemo ko ngomba kuzamura urubyiruko, tugakora umurimo w'Imana mu buryo butandukanye. Ntabwo ari mu rusengero gusa, ahubwo tukajya n'inyuma y'urusengero, tugakora umurimo w'Imana mu bikorwa bitandukanye. Ngaho tugana ku musozo kugira ngo twakire ababyinnyi nanone, gira ikintu ubwira urubyiruko rudukurikiye mu masegonda make cyane. Ikintu nashishikariza urubyiruko ni uko.